Ku wa 11 Gashyantare duhimbaza Bikira Mariya abonekera i Lourdes, umunsi mukuru ukomeye cyane muri Kiliziya. Duhimbaza kandi Mutagatifu Lusiyo cyangwa se Lusiyusi umwepiskopi, Karoceri umwepiskopi, Severini umukuru w'abamonaki, Adolfi umwepiskopi na Gaudini umwepiskopi. Turahimbaza Bikira Mariya abonekera i Lourdes hari mu mwaka w'1858. Mu mwaka w'1854 niho Papa Piyo wa cyenda yaciye iteka ko umukristo wese ategetswe kwemera ubutasamanywa icyaha bwa Bikira Mariya, ko impaka bamwe bakundaga kujya kuri byo uzazisubira aciwe muri Kiliziya Gatolika. Hashize imyaka 4 Bikira Mariya utasamanywa icyaha abonekera umukobwa w'i Lourdes muri Pirene. Uwo mwana yitwaga Bernadetta. Nta mashuri yari yarize, ntiyarazi no gusoma. Bikira Mariya mubonekera mu buvumo bw'uwo musozi Bernadetta yari yugamyemo imvura. Amubonekera ari mwiza cyane, mu maso ye hatagira uko hasa, yari yambaye ikanzu yera de, ayikenyeje igitambaro gisa n'ijuru, ku birenge bye hakirana roza nziza ziribagiza cyane. Bernadetta akomeza kwitegereza uwo mukobwa utangaje cyane, aho bigeze Bernadetta yenda ishapure ye arayivuga. Uwo mukobwa amutegeka kujya agaruka aho ngaho. Ku nshuro ya 18 Bernadetta ati, ndagusaba ngo umbwire uwo uriwe. Nuko umukobwa yubura amaso, yifata neza, areba ijuru ati, ndutasamanywa icyaha. Mbere ariko yari yarabwiye Bernadetta ati, nimwihane cyane mu kigwi cy'abanyabyaha. Ubundi ngo ndashaka ko munyubakira Kiliziya aha ngaha. Ubundi amwereka iriba batari bazi rwose, ati genda unywe ariya mazi kandi uyiyuhagize mu maso. Ubundi ati, ndashaka ko aha ngaha hazajya haza abantu benshi cyane. Aho amwibwiriye, abakuru ba Kiliziya bemera ko Bikira Mariya yaje munsi gushyira umukono ku magambo ya Papa Piyo wa cyenda wari uherutse kumwita nyine utasamanywa icyaha. Ubundi i Lourdes bahubatse Kiliziya nziza cyane. Abakristu b'isi yose ntibatuza kuza kuhamusingiriza no kumwambaza. Ibitangaza kandi bihakorerwa ntibibarika, ari ibikiza indwara z'umubiri n'izindi indwara mbi zananiranye, ari n'ibikiza indwara za roho. Abandi batagatifu bizihizwa uyu munsi: turahimbaza Mutagatifu Lusiyo wa Andrinople muri Tarasi, yapfiriye Imana hamwe n'abandi benshi ku ngoma ya Constance. Lusiyo yari umwepiskopi waho. I Roveni mu Butaliyani turahimbaza Mutagatifu Karoceri umwepiskopi. Mu Busuwisi ayitwa Angani turahimbaza Mutagatifu Severini, yari umumonaki utegeka abandi, yapfuye muri 507. Mwabiteguriwe kandi mubigezwaho na Andre, Holyland TV Rwanda. Mugira amahoro.